uraho neza ndifuza kukubwira kuri Livegood ariko reka nyivuge nifashije urugero rw'indi company reka nifashije tuvuge ukoreregiye ukorana n'inyange inyange ikakubwira ati tugiye guhindura uburyo dusanzwe dukoramo business udusanzwe twamamazamo ibiko ibi products zacu tugiye gusaba uze ukorane natwe ariko kugira ngo ukorane natwe hari amafaranga uri butange yo ku nko kugura uburenganzira gukorana natwe noneho turaguha ibicuruzwa ushaka kubigura ukajya kubicuruza cyangwa se ukajya wohereza abantu bakaza kubifata hano ariko noneho tukaguha pourcentage tukaguha commission tukagira amafaranga tuguha bitewe n'ibyo wacurujwe no biba byaba bingana noneho ntago turi buguhembera icyo cyonyene ahubwo turaguhembera n'ikindi kintu kimeze gute nuzana abandi bantu bifuza gukora nkawe turaza kuguhembera nabo bantu wazanye nabo turaza kuba guhembera ari amafaranga turi buguhe hari percentage turi buguhe kubera ko wazanye abandi bantu mukorane reka nkubaze baguhaye bagusaba ngo mubigenze gutyo wabyemera ntekereza kuba ari umucuruzi ubaye ari umuntu wifuza gutera imbere wabyemera rero nge ndifuza kugira kuri Livegood. Livegood ni company ifite products nziza zihendutse ifasha mirire zihendutse kandi nziza rwose nayo iyo ikoresha ubwo buryo izo products ushobora kuzigura ukazicuruza cyangwa se ukazirangira abantu bakajya bakaza kuzigurira banyuriye kuri boutique yawe boutique ya Livegood ntabwo bafite ahantu bakorera muri Amerika stock yabo iri muri Amerika bakorera muri Amerika ushatse ntabwo wafungura biro ahantu cyangwa se ngufungure magazine uzajya ucururizamo ibicuruzwa byawe ubishatse wabikora cyangwa se ntubikore byose birashoboka ariko nkuko ushobora gukoresha boutique yo kuri online ibintu byinshi murabizi ko bisigaye bicururizwa online Amazon za Alibaba ushobora kugura ikintu rwose kikakugeraho ukoresheje kugitumiza online birashoboka cyane rero uko bakora ushobora gutanga ushaka gutanga ibyo bicuruzwa byawe ukabyereka abandi bakababigura online rwose kandi ukishyurwa rero baguhemba business ya Livegood iguhemba mu buryo butandatu ni bwinshi cyane no buryo butandatu ariko uyu munsi mbese winjiza amafaranga muri Livegood unyuze mu buryo butandatu ariko nge ndifuza kukubwira uyu munsi uburyo bwa mbere ni bwa bundi nari mvuze iyo wowe wahisemo gukorana na Livegood ukavuga ati ngiye kuba umunyamuryango wa Livegood ngiye gukorana ni business ni company utanga amadolari 50 amadolari 50 niki amariki ubuguza uburenganzira bwo gukorana niyo company bakaguha website uzaducururizaho ibicuruzwa bya Livegood naho uzajya ureba ibyangombwa byose ibyo ukeneye byose kugira ngo ukomeze ukore business yawe ikindi iyo wowe winjiye ugomba gutanga amadolari ya buri kwezi 10 kugira ngo ukomeze niho kugura niho kugwa baraguze kibanza baragikodesheje hari amafaranga ugomba gutanga ibi ni ibisanzwe nk'abantu bakora e-commerce barabizi ko ni ibintu bisanzwe kuba ugomba kwishyurira kwishyura iyo membership ariko noneho ku muntu uri gukora umuntu ukora uzi gucuruza uzi gukora business ntago biba biri ngombwa ko uzakomeza ugatanga amadolari 10 yavanya mufuka wawe aho gushura kugiyavana mu nyungu wabonye ukishura membership ubundi ukajyuvanamo inyungu yawe rero icyo nari mvuze uburyo bwa mbere bwo kwinjiza amafaranga ni cyo bita first start commissions zimeze gute ni percentage baguha iyo uzanye abandi bantu bifuza gukora nkawe iyo uzanye abandi bantu bakora business bifuza gukora business ya Livegood bifuza gufatanya nawe kugira ngo bakore iyo business ya Livegood nabyo barabiguhembera baguha 50% yayo batanze bivuze ngo niba batanze amadolari 50 wowe baraguha amadolari 25 ikindi gitangaje nuko nta mubare ntarengwa ugomba kuzana w'abantu muri bukorane rwose niwe wakwirimita niwe wishiriraho ingabano niwe wishiriraho ugarukira rwose wakwinjiza amafaranga wakwinjiza abantu bose ushaka kandi kubinjiza niko winjiza amafaranga
ikindi gitangaje nuko ntabwo uhemberwa abo ngabo winjije gusa ahubwo nabo iyo bahisemo kugira abo binjiza muri business nabyo urabihemberwa ndaza uze kureba website ya Livegood ni livegood.com uraza kubona uburyo percentage uburyo bahembwa niba abo winjije baguhaye 50% abo bazinjiza bazaguhaho 10% biragenda rimanuka bitewe na ranka yawe uko ikomeza izamuka rero ku muntu uzi gucuruza ku muntu w'umucuruzi ku muntu cyangwa se umuntu wifuza nanone kwiga business uburyo yacuruza ngira ngo urumva ko niba nta limit irimo niba ntaho kugarukira niba nta mubare wo kugarukiraho ikibazo ubwo si ikibazo ntikiri bube ngo ndinjize abantu bangahe aho ikibazo kirahita kiza ngo ufite ubushobozi bwo kwinjiza abantu bangahe ufite ubushobozi wo kubigeza ku bantu bangahe bangana gute hakinjira abantu bangana gute icyo rero gisaba ubumenyi bisaba kumenya uburyo ibyo bintu bikorwamo noneho uka ya ukawakora business nziza cyane ubu ni uburyo bwa mbere ayo mafaranga nta gutekereza ko ari menshi cyane nubwo atari make nanone ariko si menshi cyane ugereranyije n'ubundi buryo ngiye kuzakubwira twinjizamo amafaranga hari ubundi butuma winjiza amafaranga menshi iyo winjije abantu ubutangiye business utangiranye n'abandi bantu business mugiye kubaka team itimu izakora ibitangaza ubaye uri umukozi ko ufite nubumenyi ni timu bigiye kuzakora ibitangaza aha niyo network marketing ubujye gukora network marketing bubera igitangaza niho bubera uburyo bukomeye cyane bwo guteza imbere abandi bakoresha uburyo busanzwe traditional businesses ariko network marketing ikora ibitangaza kubera uburyo iba yubakitse ubundi buryo nzabukubwira ubutaha ugira umunsi mwiza.